Cya gipangu cya fande sha, iyo badufata. Bari byari kugenda ute se, man? Biradufata, sibyo kuduciza, nta kindi aratuba. Aha njye se bari kunshije, nta cyuma nari mfite se? Icyuma se keretse ahubwo iyo tutwaza intwaro. Intwaro ya indi se wari ufite, nuko nta sasu na rimwe ryari ririmo. Abavuze se ko nagiye kuyirangura nkasanga hariho abapolisi. Rya televiziyo se, man, wayizanye ute? Ya televiziyo umutwe wari wacitse, noneho byiba no kwigeza mu rugo. Ibaze noneho ka kabati ukuntu kari kamereye, urutugu neza rwari rwahengama. Akabati njyewe noneho nikoreye televiziyo na bafure. Eh, umva bikaze, njyewe n'igitanda noneho cyari kindi hejuru. Igitanda? Ehehe. Ubusa watwara televiziyo na bafure, amatera, ukumva ukazabigezayo. Shyiraho na wa musambi noneho. Nibura nta n'umukeka, njyewe ni byose nashaka kuyikorera. Eh, bireba. Ese buriya bose arahagera ryari? Simbizi, ndabona nawe yadupfubirije yatinze. Ubwo iyo polisi zidufata cyangwa abasirikare byari Wowe ukomeza kuvuga ibyo bintu nawe kiba kugira ngo tutite tubabona. Ntabwo badubona rwose, nk'ubu turi ahantu hihishe. Aha ubwo batuvumbuye. Bakatujyana nyine mu nzu zacu. Rwose nawe yadutindiye ariko. Bose sawa ugari. Simbona, nta nubwo ndimo ndamubona. Ngubu isaha igiye. Wasanga yaje n'amaguru kandi akunda kuza kuri moto. Se nta mumotari twabona ngo tumwe moto tugendera? Tuba tumutegereje akanya gatoya turebe nk'iminota 5 basi. Banyishe aho nzasubira tu. Banyishe naho nzasubirayo. Banyishe. Nankurikiye. Twagize wankurikiye akansanga mu kavumo kanjye. Nankurikiye akansanga mu kavumo kanjye wangu. Eh. Niko batara bimeze. Kabisa rwo ahantu mvuye. Ariko bafite akantu wangu, bafite akantu zaza gafite wangu. Sha natwe ko Magafite. Wangu bajyo kari he? Dore njye mbona akazanye rwose. Bakazanye wangu hari ahantu kabisa. Nirampuriye yawo. Nawe wangu wapi? Yawana muke muri akamugi, ariko muke muri akamugi, muke muri akamugi. Wangu ikigaragara cyo ya televiziyo ubona. Iriya turayizana. Nimbunda byangwa mu kanasi. Ibyo byo pe. Byangwa mu kanasi rwose. Turagacana pe. Bibaye ngombwa mwarasa, nta bintu byinshi kuko rekene n'irampuri kabati narwaye ejo muri kutakagejejeyo barakagutesha ufite n'imbunda, bagomba kurasa. Nawe mfite imisasu rimwe. Bagomba kurasa ukamuhamagara ngo n'ahandi ukarasa, batwarahombye rwose natwika namiya. Na polisi tuyibonye twahita tuyica. Abantu gusa na polisi ntigakugindira cy'ukwanga. Kuba twagashyize. Wapi, ikibiti cyacu ko muragira utingwa. Wasanga gikonje. Mwihata urumogi rwinshi, nanjye kambe nkishyireho mwihata ikintu cyitwa iki, urumogi rwinshi. Nawe. Nuvuga ngo niba ari ukwiba muzi Kirekire. Ni kirekire kuko niba nywera urumogi kuza ku metero 100 mu kirere bya hejuru. Ah, ntukwituruna nanjye. Nanjye kanze mbe nkasoma. Mwana w'umwirabura. Yewe yewe. Urumogi rwinshi cyane ugomba kumeneka burundu burundu. Naguha. Ijwi rya mbere ibibazo ufashe n'iya kabiri kwe. Ah, none se apana, none najya. Uyanywa cyane. Yanywa cyane. Ni ukugira ngo niturune ka gapangu bareba. Ntabwo nitwiba nta kintu na kimwe kigomba ujya gute gusigara. Iyo imbunda ntikimaze abo usanga mutavuga ngo hari umuntu ugomba kumurasa, dukeneye amabuye y'agaciro, dukeneye zahabu. Ubusa nuze fande wawe ntazo usanga. N'imikufi yose turayizana. Si imbunda se ufite imbunda ugomba kukurasa. Turayizana rwose. Nabi yaraye nabi, bukeye utanywa itabi, iyo yarebye nabi imeze igikari bameze neza taya. Ni ukuvuga ngo rero ikintu cya mbere mbasaba ni uko iriya nzu nta kintu kimwe gisigaramo. N'urugi niba tukure. Be ngo twagiye no muri Kongo tugashaka zahabu. Ni twa dukweto twa pata ariko turatuzana. Dukwiye twapata. Nta kibazo, nta kintu na kimwe kigomba gusigaramo. Ugufata polisi muhura ugomba kujya gute? Ni ukuvuga ngo ntabwo namba kuzamuka muri metero zingahe? 200. 200 mu mujyi ujya hejuru. Ubu ngubu noneho n'ibirahure noneho kujya tumanyagura. Ntabwo nimba wagasomye ugomba kuba wagasomye, ntabwo nta. Ibyo ni ukutaka katashinyuka. Eh, kabisa, ewa numva nakamenetse njyewe ndumva naka. Umuntu wese muhura agufata na boro kumwe ngaho ngo uhagarara murase. Aya, ni ukuhita Ni tumurangiza. ukumumena nta Mwemere mukarangiza ubwo dukeneye iki? Dukeneye amafaranga. Tuhita tumukubita tumujyana kwa shehe. Ntabwo se wajyayo. Twebwe twafata n'igihugu buriya abo bambaye mudakazi bari mudakazi. Nateye imuhira nigira agasima sigara ubu babona ashatse ubuzima ikiziga kirira Barabahabi. kizima kubona ingangi nanyinya kwa ruguharura inzira kugasima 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 kugasima. Ibyo Na kiriya giti niba ngo batacyuhametiza. Are you copying? Nari narabaye mwana. Copy that. Ubwo nubona hano mu karitsiye hatewe ibindi bijura bishyashya, waje ukamfata ukabikemura tu. Afande, urahagana ngo nze nkugereho nonaha. Sawa, nta kibazo, noneho ndaje nkugereho. Kugasima kugasima. Nari narabaye mwana wo ku gasima aho navukaga amacomo kahakibona afite amaso mu mureke nuko azarora sinjye wahise. Mwinjiye mwese. Ceceka mwana, ceceka, hari ikintu ndimo ndumva hano inyuma. Ubu ngubu njyewe nimba mwinjiye noneho Muceceke. Ako wowe ubwoba n'ubwoba bwawe n'ubwoba bwawe. Muceceke bosi. Birirutse, birirutse, birirutse. Ko mbona nanjye birenze, ko mbona hindutse intebe asuhuza, ubwo ni mwebwe inshuti babaha igihembe. Umusaza yikanze araterura abaza umuhungu warerura: "Humura, nta n'icyo uzabura." Amenya uko imihanda iharurwa. Asa ni mwebwe, ni twebwe, ni twebwe. Asa ni mwebwe, twebwe, ni twebwe. Ni twebwe, ni mwebwe, ni twebwe. Ni mwebwe, ni twebwe, ni mwebwe. Ni twebwe, ni mwebwe, ni twebwe, ni mwebwe, ni twebwe. Nibo banze agasuzuguro, banze kurangwaho n'umugayo, bihagararaho nk'abagabo. Gusa ntibyababujije gupfa ku muntu n'ubundi ntaho kajya kwihiringa, nta hantu bitaba. Tuza, nanjye ndashaka gukaba, oh, niko tubigenza. Niba udashaka kubibona urasa kubyumva, nta n'ubuza guhezwa, n'ubundi zakorewe gucezwa. Damn, oh, ni bande tujyana? Ntimwite ku bana tero zacu no kubaha, dukore mu manywa dukugire sawa, mw'ijoro bwo turabaha, nta na kimwe wose umbwira kinya trap ibatera imishiha, nta na hamwe. Wakoraga iki? Mbere kwiba, akazi kacu ni ukwiba. Ugashakira ingofero wambaye imbere y'abapolisi ni iki? Azi ukuntu ntwari akagora umwe wese. Twebwe akazi kacu ni ukwiba. Ibi ni ibiki? Ibyo ni ibiki ufite? Ni ukwiba. Icyo gifite sha. Ariko mutubabarire. Ko mbona nanjye birenze, ko mbona hindutse intebe asuhuza, ubwo ni mwebwe inshuti babaha igihembe. Umusaza yikanze araterura abaza Ni mwebwe. Ko mbona nanjye birenze, ko mbona hindutse intebe asuhuza, ubwo ni mwebwe inshuti babaha igihembe. Umusaza yikanze araterura abaza umuhungu warerura: "Humura, nta n'icyo uzabura." Amenya uko imihanda iharurwa. Asa ni mwebwe, ni twebwe, ni twebwe. Asa ni mwebwe, twebwe, ni twebwe. Ni twebwe, ni mwebwe, ni twebwe. Ni twebwe, ni twebwe, ni mwebwe. Ni twebwe, ni mwebwe, ni twebwe, ni mwebwe, ni twebwe. Nibo. Uriya muramukoraga iki hariya muri iriya shyamba? Njye nishe umuntu muto mujyana mu ishyamba. Uwo muntu wamuhoraga iki? Uriya muntu yaraje kunyiba, aramfasha kunyiba. Utamwica. Turavuga ngo Ese wowe wamwiciraga iki? Nanjye kaze mbikubwire. Mwebwe mwakoraga iki hari ahantu? Kuko twagiye kuba banki usangamo udukobwa twiza turabyumva. Kuki mwahohoteye abantu mugiye no kwiba? Nyine. Nawe ubukene Itubirase. kandi urabibona. Nta bintu byo kujijinga. Nibo banze agasuzuguro, banze kurangwaho n'umugayo, bihagararaho nk'abagabo. Gusa ntibyababujije gupfa ku muntu n'ubundi ntaho kajya, kwihiringa nta hantu bitaba tuzana.